Abacuruzi bakora umwuga wo gucuruza bakorera mu isoko rya Kimisagara bagaragaza ikibazo cyo kubona ibicuruzwa bigoranye. Aba ni bamwe baganiriye na Isango Star. Ibijyanye no kurangura twajyaga dutuma nk'abaturage bakabyizanira ku modoka. None ubu ntibakibasha kuzana imodoka. Ni ukugomba kurindira ufite nk'igare, iyo gare ritaboneka kubona urumva ko ari ikibazo. Ikijyanye no kurangura, ikibazo gihari ni kimwe gusa, ni uburyo bwo kugera aho turangurira. Kuvuga ngo gahunda niyo kuzinduka kugera kuva mu rugo saa kumi n'imwe. None iyo uvuye mu rugo saa kumi n'imwe mbere ya saa kumi n'imwe, iyo uvuye mu rugo mbere ya saa kumi n'imwe duhura n'imbogamizi y'inzego z'umutekano, bakatubwira bati se murajya he, amabwiriza ya saa kumi n'imwe ntimuyazi. Tuti turayazi, ariko imari kugira ngo tuzibone n'uko tuzinduka. Ubwo rero ni icyo numva twabatuma kugira ngo mudukorere ubuvugizi. Noneho iriya saa kumi n'imwe ya mu gitondo ku bantu bajya kurangura bajye bahabwa uburenganzira bwo kuzinduka kugira ngo bajye gushaka ibicuruzwa kugira ngo n'abaza guhaha babaze kubona ibyo bahaha. Nubwo abacuruzi bavuga ibi, twaganiriye na Ntagenyerwa Theoneste, umuvugizi w'urwego rw'abikorera mu Rwanda PSF, aravuga ko ibicuruzwa bitabuze ku isoko, ahubwo ko abacuruzi bagomba kuvugana n'ababishinzwe baba inzego za PSF n'izindi nzego bireba zibegereye, bakabereka uko byabageraho ku buryo bworoshye. Twebwe ikintu tubafasha numva kinoroshya bake kumenya nuko iyo amakuru ataragerwa ku bakwiye kubafasha abanya kubona uko babafasha, tubwiye tubabwira nuko byose birashoboka. Ahantu mvuga ko bishoboka nuko muri kiriya gihe n'abantu batari babasha kuba bajya gucuruza ngo basohoke mu rugo ari benshi, ibicuruzwa byakomeje kugera ku isoko kubera yuko amakuru twayabonaga tukavugisha abasanzwe bafite kandi bakabyohereza. N'ubu ngubu rero icya mbere ni ukutangaza amakuru bakageza ku babakuriye, yaba ari mu isoko kuko ukuriye isoko aba ufite uburyo akora n'ukuriye PSF mu karere cyangwa mu murenge wabo, ku buryo cya kibazo gihita kibonerwa umuti. Nta kibazo gihari mu Rwanda cy'ibiribwa ku buryo bavuga ngo byabuze abantu bagira inzara cyangwa abantu barahinwa. Abacuruza by'umwihariko ibiribwa muri rusange, kuva Leta y'u Rwanda yatangiza gahunda yo gusimburana mu gucuruza mu kwirinda umubare munini ahahurirwa n'abantu benshi hirindwa icyorezo cya coronavirus, abacuruzi ngo bari kurangura bike kugira ngo bitarara bikangirika, kuko umunsi ukurikiyeho haba hari bukore abandi, bityo abasimbuwe iyo babisigaje bakaba basanga byangiritse. Thierry Ndayishimiye, Isango Star.